Arandoga mu mutwe umutwe udakira arandoga ingingo zose amaboko anahamwe bari baransigeye ubwo rero Imana imaze kuduhuza ndamubwira ingene imerewe sinaryamaga ngo nsinzire pe ni ukuri Imana ijye imukomeza kandi imukomereza amaboko mu mpande zose kandi nishimire cyane uzamye Imana ko twavugaga uwo mupasiteri rero ni umukozi wo kwa Satani sinavuga ngo ni umukozi w'Imana umukozi wa kwa Satani ariko izina ryiwe yiyitiriye ni pasiteri ngo yari pasiteri mukuru Imana idufashe ubwo rero uko twavugaga nawe ubwiwe niko yatongeraga pasiteri wa peke ndagohombeshe ndagohombeshe ntuzanye kubya abantu ndagohombeshe usi akiri cyangiro abantu bakwange abantu bagutinye ndagohombeshe abantu bamenye ko ari umuroki uzaganiriza abatamenya ko uri umuroki ndagohombeye pastor mombeje ministeri ya ndagohombeje fayange bimuvunye ukuguru kose yaramubonye yamubonye vide aramusengera amaze kumusengera ubu rero aratora imbago akagenda ku iwese Imana imufashirije umukozi w'Imana imukomereza amaboko kweri ibimurwanya Imana imurwanya ibimukandagira Imana ibikandagire mu izina rya Yesu yanesheje nuko hariho n'undi mwana hano akujije imyaka 9 kuva iyo myaka 2 yazamuka iyo myaka yose ntiyarazi kugenda mu yose ngwanye nk'abandi yaragenda akarira cyane agataka cyane ku ishuri niyahora agenda ibyo byahoraga bimukomeza cyane ariko uwo munsi tuvuganye hariho amasengesho yatambukije muri gurupe Murwa TV ndabaramukije mu izina ryo yaducunguye ndabifurije amahoro n'imigisha nanjye ndi umumama ndabahana muri Australia amazina yanjye banyita Charlotte nifurije gushima Imana mbere na mbere yaturamukije turirirwa turagenda biremera turavuga biremera nyakubwo uburinzi bw'uwo mwami Imana yamwesagiriye cyane mpagaze nka mbere na mbere nshima Imana yamujije n'umukozi w'Imana Fabrice Imana imugiriye neza kandi mukomeza nk'uko ku murango no mu ijuru amina haleluya ni ukuri ndashima cyane ko Imana yaduhuje kandi ari igihe cyari kigeze nuko umwuka wera akamunyereka nuko amaze kumunyereka abaruzi bari barandose baranyicariye barandoga ibintu mu mugongo barandoga mu mutwe umutwe udakira barandoga ingingo zose amaboko anahamwe bari baransigeye ubwo rero Imana imaze kuduhuza ndamubwira ingene imerewe sinaryamaga ngo nsinzire pe ni ukuri Imana ijye imukomeza kandi imukomereza amaboko mu mpande zose kandi imwishimire cyane izamuye kuramba ni ukuri kugeza igihe dutashye iwacu ni ukuri Imana yacu ntijya ibeshya kandi Imana yacu ntirubasha kandi yaduhujije kuko byari bikwiye ntabwo ndamuzi nanjye ntanzi ariko ku bw'umwuka turi abana b'Imana twese amina haleluya nuko duhuye rero aransengera amaze kunsengera ni ukuri bya bindi bya bisigo byari bindimo babaruzi bandoze bikamfura imisatsi bikankubita mu mutwe ubugingo bwose bikivuga reka ingeri byagenze aho baruzi barandogeye mu marido barandogera ku bumeme baratongera umuriro wo mu nzu twebwe tuba muri ibi bihugu ni ukuvuga tuba mu nzu z'imiriro bari baratongereye muzahire mu nzu n'umuryango nuko duhuye aransengera uwo mukozi w'Imana kweri sinabone ukuntu nabivuga byarandeze cyane aransengera ni ukuri
aransengera ibyo bisigo biravamo ndabohoka yego ndabohoka kweri numva nyene ko ndohutse mu bugingo kuko nari ndi wa muntu uryama bigahumeka bigahumekera mu bitugu bikazaha mu mutima nkajya mbabara cyane biranyonka biranyonka umubiri wanjye wose ndasigara ku mutwe gusa nuko abo baruzi rero baranyicarira ndabagaho abakozi b'Imana nirukiraga ntago babashaga kuvuga ngo baransengera ahubwo baravuga ngo zana amahera tukugere ku musozi hanyuma rero nkabahereza wari kuzane n'amahera afadika gutanga 200 uyu munsi hanyuma rero nkatanga 200 hanyuma rero umwuka akajya ambwira ngo ibi n'ibi bikuriko ibi n'ibi noneho nkabaza wa undi yitaga umukozi w'Imana ariko saba abakozi b'Imana uko niyumvira n'abakozi bo kwa Satani kuko ndibaza Imana nisaba amahera gusa iyo umuntu agusengera ni ukuvuga usengana n'umuntu ni ukuvuga imirimo ngo yose tuzakora ngo niyo tuzahemberwa amina haleluya nuko ni ukuvuga ntago wewe yitora ngo akubwira igiciro cy'amahera ngo Imana iravuze itavuze ahubwo urongowe n'umwuka urakora imirimo y'Imana nkuko nawe uri umuntu nyine kuko nta mirimo itagira ibikorwa ngo ibipfuye nuko uwo mukozi w'Imana arasengera kweri nta mahera yasabye nta nubwo twanamenyanye ngo uwo munsi tumenyana ngo ambwire ngo zana amafaranga ngo kuko yumvishije yuko mba hano muri ibi bihugu oya yarasengeye ku bw'Imana yamuhaye izo nkomezi kandi yamuhamagaye ariko umuntu atarahamagawe n'Imana ni wahunda kubaza amafaranga ariko yimba bajyaga banayabaza akanasengera n'umuntu nibyo nta ngorane ugakira kuko amahera nta na kimwe apfana n'umuntu ni ukuri ndashima Imana cyane ko uwo mukozi w'Imana yasengera nkabohoka uwo munsi narasinziriye ndasinzira kweri ndasinzira kabisa ndongera ndamushaka hariho umupasiteri nyine yuri indege araza kabisa birababaje cyane birababaje Imana araza arambwira ati yari umupasiteri twahora dusengana mu idini njye mvuga idini kuko itorero ni rya rindi Yesu yaneshereje rya rindi rizajyana abantu mu ijuru ariko idini ryo kuroga ntabwo rizajyana abantu mu ijuru nuko rero yahoraga muri iki gisagara ari umukara agenda mu kindi gisagara aruriye indege arambwira arahamagara ku isimu aca ku mwana wanjye aramubwira ngo inamba za mama wawe urazifite aramubwira uwo mukobwa wanjye ati ndazifite avugira ku isimu yiwe arampamagara nditaba ariko urumva ntabyo narinzi gusa abo narinzi ni abantu bamwe gusa sinabasha kubavuga hanyuma wewe sinarinzi ko yakora ibyo bintu Imana ijye idutabara cyane kandi Imana ijye itabara abapasiteri b'iki gihe biyitirira izina ry'Imana kweri birababaje cyane njyewe nakunda kwivugira ngo iryo zina muri ko muravuga ry'abapasiteri mugenda mutembagaza mu ibarabara nk'ibipupe kweri rizabakorera ishyano ubwo rero kubakorera ishyano ni ibyo yaraje arampamagara ndamwitaba ndamubwira ese waje uyu munsi kandi hari hakiri kare kubera ko integuro yiwe atari bwategure ntabwo yari kugomba kuza arambwira ati jyewe uyu munsi ntagonza ubwo rero uwo mupasiteri yaragejeje igihe araza nta nubwo yanampamagaye icyo gihe mu kuza namurebeye mu kiyo mbonarima araje imyenda yiwe ndayibona hanyuma ndava mu cyumba araza arampobera mu bitugu byanjye amaze kumpobera ariko hahandi yampobeye na ukuboko kw'iwanjye kwaramaze iminsi gushaka no gutoboka nuko uko twari twicaye ku ntebe yanganiriza ibintu by'umwuka ndamubwira ati jyewe umwuka w'iwanjye ajya kumusanga ntabwo namutoraguye kwa Satani yaransanze kandi nasengeraga mu nzu ndamubwira ati kiboneka ndakubwire n'itariki yamanukiye ko tini igihe korona yari nyinshi cyane tiniho umwuka yamanukiye ubwo yarambwira ngo none niwumva ngumva ngo uyobowe igihe ngo mwemu yakumanukiye kuko ni umurundi twebwe
mu gihugu cy'iwacu aho mu Rwanda tuvuga umwuka wera abarundi nabo bakavuga mpemu nuko mpemu yera nuko turaganira uko twavugaga ibintu by'Imana niko wewe yitongereraga ibyiwe mu izina rya Yesu ariko urumva naho yari yaratwaye inzozi zanjye bari baratwaye inzozi zanjye bakazitwara kugira ngo sinongere kubona kuko korona ijya gutera muri iki gihugu nigeneretswe umwiza hano muri iki gihugu ubwo rero urumva ibyo byose byarabababaza cyane ubwo rero noneho ariko naravuga dusenge cyane nabo byabaga ari bibi ariko njyewe sinarinze ko bibakomeretsa nuko rero uwo mukozi w'Imana ko twavugaga uwo mupasiteri rero ni umukozi wo kwa Satani sinavuga ngo ni umukozi w'Imana ni umukozi wo kwa Satani ariko izina giwe yitiriye ni pasiteri ngo yari pasiteri mukuru Imana idufashe ubwo rero uko twavugaga nawe ubwiwe niko yatongeraga ku bumeme amaze gutongera ku bumeme bwarafashe uwo mukobwa wanjye kuko jyewe ntabwo bwabashije kumfata kuko Imana yaciye inyiyereka muri uwo mwanya ariko ntiyarazi ko Imana yankoze ku maso nshobora kukubona uje ni wanjye kumutaga nkakubona nuko rero ntarinze no gusinzira nuko rero ahavuye uwo mwanya urumva ko twapfukama dusenga wewe yaritongerera mu izina rya Yesu ubwo rero noneho agatongera mu makondeshe ni wose no kubumeme byose aratongera nuko arangije aragenda ariko no kuva mu modoka ngo ajya kuza iwanje yarafashe ibindi arahuhera agiye kwinjira mu modoka aravuga ngo ndakugobeje mu izina rya Yesu uranyumvira uwo mubabara urumva Yesu wacu ingene bamukomeretsa ahari mu ijuru kandi banihemukira nuko Imana idufashe cyane nuko uwo mukozi w'Imana duye Fabrice ubwo ibyo bintu bimaze gufata uwo mukobwa wanjye bimuvunye ukuguru kose yaramubonye yamubonye vide aramusengera amaze kumusengera umurera aratora imbago akagenda kwiwese Imana imufashirize uwo mukozi w'Imana imukomereza amaboko kweri ibimurwanya Imana ibirwanya ibimukandagira Imana ibikandagire mu izina rya Yesu yanesheje nuko hariho n'undi mwana hano akojije imyaka 9 kuva iyo myaka 2 yazamuka iyo myaka yose ntiyarazi kugenda mu yose ngwanye nk'abandi yaragenda akarira cyane agataka cyane ku ishuri niyahora agenda ibyo byahoraga bimukomeretsa cyane ariko uwo munsi tuvuganye hari amasengesho yatambukije muri groupe narizeye nyine ndasenga uwo mwana yari yarembye byamubabaje mu ndahamubabaza uwo mukozi w'Imana kweri Imana imumpeza agirire cyane hanyuma rero turavugana yari arimo agenda ahantu turavugana tumaze kuvugana arambwira ati uwo mwana tuzamusengerejo ariko ayo masengesho nizeye ndasenze ayo masengesho yarakoreye uwo mwana aramubohora kweri mu izina rya Yesu nuko uwo mwana arabomoka nyine aranya kuko yari amaze igihe kirekire atanya amashuka yose aronona hanyuma rero noneho uwo mwana yereye mu gitondo asinziriye yakangutse ejo saa moya zuzuye neza nuko umukozi w'Imana Imana imwishimire cyane kandi mugirire neza kandi ahari Imana imukomeze kweri si ukuvuga yuko Imana yamutweretse sije yeretse gusa yeretse n'abandi ni ukuri Imana imukomeze fata mu mbaraga ka fata mu ngabuza amagira muvemo muvemo Mujye kuzimu umva ndinjiye ahantu mukorera ibikorwa byo kwenda abantu ndagusenyeye minisiteri yawe ndayihombeje ndaguhombeje dore byatangiye guhomba ndaguhombeje minisiteri yawe ngukuyeho abantu wayobeje ngukuyeho abantu bakuvuyeho abantu wahombeje bakuvuyeho pasite ndaguhombeje minisiteri yawe ndayihombeje Ndaguhombeje pastor. Bayimutsendaho nagombeje nunzongeye kuyobya abakristo nagombeje pastor
nagombeje pastor naguhombeje pastor wafeke muntongere ministeri yawe nayigombeje ministeri yawe nayigombeje nufite n'urusengero ndarufunze urusengero rwa ndarufunze wirukanye abakristo wayobeje n'abahanduye ministeri yawe ndayigombeje ndaguhombesha pastor ndaguhombesha wafatiye abantu mu rusengero ndaguhombesha pastor ministeri yawe irahombye abantu bose bajye nabo bajye babona ko uri umurozi wo kukuyoboka bajye babona ko uri umurozi wo kukuyoboka bajye babona ko uri umurozi wo kukuyoboka jyana abarangi bawe jyana abarangi bawe jyana abarangi bawe nyuka abarangi ukora n'abarangi wa murozi ukora n'abarangi pastor wa feke ukora n'abarangi mwakabyara kubera iki muroga muri pastor kubera iki muroga muri pastor uko ari nyuka y'ikusimu pastor wabereka abantu pastor urasha sefera uko ndaguhombeje ntuzongere kugira ministeri uyobora n'imwe n'icyumba cy'amasengesho uri mu biki uri mu kipasi uri mu biki pasiteri reba hano pasiteri uri mu biki uri mu biki pasiteri uri mu biki ni ukubita nde wowe nanjye kubakubita noneho fire baza kugirira neza urategereza ineza yawe Nagonde Shinzwe ngira ruteranira uteranira he ni yesu tu murachi adarayivi na adarayivi bivuga neza bivuga n'ikoro rusengeramo adarayivi hehe ni yesu tu muradarayivi riri burundu muri burundu nde riri burundu yagana he Australia riri Australia iryo torero ryitwa ngo iki ryitwa ngo iki iryo torero Karumeri niwe pasiteri waryo niwe pasiteri waryo yego Karumeri Australia usengera mu itorero ryitwa Karumeri Australia nitwa pastor Samson amaze iminsi napfuye baramubwira bati aranuka arababwira ati nimukureho igitare okay bye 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 bye
biyitiririze na ry'Imana kweri birababaje cyane yewe nakunda kwivugira ngo iryo zina muri ko munavuga je bapasiteri mugena mutembagaza mu barabara nk'ibipupe kweri rizabakorera ishyano ubwo rero kubakorera ishyano nibyo yaraje aramamagara ndamwitaba ndamubwire se waje uyu munsi kandi hari hakiri kare kubera ko ineguro yiwe atari bwategure ntabyo ntabwo yari kugomba kuza arambwira ati jye uyu munsi ntagonza ubwo rero uwo mupasiteri yaragejeje igihe araza nta nubwo yanampamagaye icyo gihe mu kuza namurebeye mu kiyo mbonarima araje imyenda yiwe ndayibona hanyuma ndava mu cyumba araza arampobera mu bitugu byanjye amaze kumpobera ariko hahandi yampobeye na ukuboko kw'iwanjye kwaramaze iminsi gushaka no gutoboka nuko uko twari twicaye ku ntebe yaranganiriza ibintu by'umwuka ndamubwira ati jyewe umwuka w'iwanjye ajya kunsanga ntago namutoraguye kwa Satani yaransanze kandi nasengeraga mu nzu ndamubwira ati kiboneka ndakubwire n'itariki yamanukiye ko ni igihe corona yari nyinshi cyane niho umwuka yamanukiye ubwo yarambwira ngo none ntiwumve ngumva ngo uyobowe igihe ngo mwemu yakumanukiye kuko ni umurundi twebwe mu gihugu cy'iwacu aho mu Rwanda tuvuga umwuka wera abarundi nabo bakavuga mwemu nuko mwemu yera nuko turaganira uko twavugaga ibintu by'Imana niko wewe yitongereraga ibyiwe mu izina rya Yesu ariko urumva naho yari yaratwaye inzozi zanjye bari baratwaye inzozi zanjye bakazitwara kugira ngo sinongere kubona kuko korona ijya gutera muri iki gihugu nigeneretswe umwiza hano muri iki gihugu ubwo rero urumva ibyo byose byarabababaza cyane